ndavuga inka batayigira bakandakarira ndavuga inka batunzi bakizihirwa ndavuga inka batayigira bakandakarira baraye banyimiye abantu ibijumba ntimubareke mubarinzi kirungurira ejo bundi nzabihera umuhondo mama dore bihogo na musengo zirerera Uzazurebe indahangamirwa yabaganwa baganja zikukanya magana abagabo bayivugana ibigwi n'umubera birori ndavuga inka y'igitare gitengura nzira ndavuga ya nyirurugo yimanye inka n'inkomere ngo je zazana n'imbanza rugamba ya murima indibo rihatse ibigarama ibiganiro ibingana n'abageni uzazurebe hiye bararirimba ihitana inganizi ibangurije rukika ntambara icumu ry'intamati wa mu nziza ikaba mu runzenze rw'inkirane ishiwambe bikirengaho niba bikirenga nasanze ikintu kirazi mu nzu urakigenza inyibutsa ingero nigaboneye ku cyanyina njye agena ingero zahunze ubwo mwumva ntawe yarakarira gitahe itegeka abahizi bakihorera yamara kwanameza mu bihogo igahora mu ngabo z'imurambi abahandi nyambo yarabagumiye ivanga ubwiza n'igikundiro cyinshi imana yayise nk'akabaswa iraba ry'inyangira itoramo injyo maze ingondo zikwira ku mubiri ishiwambe bikirengaho Agasaza gashira manga Gato ntimumitamye Gati duko nyosi birenge Urakozwe na nyabarongo Ayuwe nyabarongo mojezo timba Hora mami horere none Hora mami horere none Hora mami horere none Hora mami horere Mama we takuri bangho bana kuri kabu kuri chano kuri oni chuti magara kanti bira gara gara na chimini tsuni ni esini ni watinyo kangam kide kuna kuvere ye baby kutambire ye baby. Mareva temba wa maribori naramu bonya goro ichimero achebo tsande isendo icho chibiwi chahamu bimbu ye muburanga chikamura yiriza mu gituza chikamutembera mu mukondo numbi ngo njinde mnyemikombe ichibatsi chimama mu gihumbi Audio Jungle.